Bimeze bite? Tujya gusyaga kwa Mutangana, tugacuruza ibyo twasyaze kwa Mutangana. Ubwo abadukurikiye batazi gusyaga, gusyaga ni ukujya kwiba? Ni ugutoragura ibyatakaye hasi. Mwiriwe neza inshuti bakunzi mukurikiye Umurage Online TV. Uyu munsi rero, nk'uko bisanzwe, Umurage ni ikinyamakuru cyegera abaturage, baba bari abaturage bo mu ngeri zitandukanye. Uyu munsi rero twifuje kuganira na bamwe mu bashiki bacu bagaragara ku muhanda. Aba bashiki bacu rero bari ku muhanda kubera ikibazo cy'ubuzima, nk'uko bari buze kugenda babivugira. Aka kanya rero mukaba muri kumwe nanjye Irankunda Paulin, ndetse mfatanyije na mugenzi wanjye Umurungi Sonia. Umurungi Sonia. Rero turi kumwe na mushiki wacu, wenda watangira utwibwira. Nitwa Imana Beatrice. Uyu Wimana Beatrice rero niwe turi buze kugirana ikiganiro. Beatrice rero tukaba tumusanze ahari, niho arara, niho acumbise, niho imibereho ye yose igarukiye, niho ubuzima bwe bugarukiye. Rero Sonia, urumva rero ko turi buze kugirana ikiganiro kirekire hamwe na Uwimana Beatrice. Beatrice. Beatrice, ubuzima bwawe bumeze bute ahangaha? Hano niho uba, niho wibera buri gihe? Niho nibera buri munsi. Hanyuma mu rugo ni hehe ubundi kavukira, aho uvuka? Ku Kamonyi. Mu rugo ni ku Kamonyi. Hanyuma wabwira abadukurikiye hano wahageze gute, byagenze gute? Naje nje gukora akazi ko mu rugo, nje kugakora nyine, umuntu amfata ku ngufu, antera inda, mpita niyizira mu muhanda. Hanyuma waje gukora akazi ko mu rugo, umuntu agufata ku ngufu, agutera inda. Kuki wamujyanye mu nkiko? Byagenze bite? Nahise mubura, yahise agenda. Waramubuze. Warabyaye? Oya. Ndatwite. Uratwite ubu ngubu? None ubu kuba utwite, ubaye ahangaha, nk'umubyeyi urabyakira gute? Urabyumva gute? Urumva bikugoye bingana bite? Ni uko mwamfasha. Nuko twagufasha. Ukaba wumva byagenda gute? Ese ubufasha wumva ukeneye bumeze bute? Ese wigeze usubira mu rugo? Byagenze gute? Ntabwo nigeze nsubira mu rugo. Kuki utasubiye? Ufite ababyeyi bose? Mfite mukecuru wenyine. Ufite mukecuru gusa, ubwo ni nyogokuru. Ufite nyogokuru. None kuki utasubiyeyo nibura ngo umubwire ikibazo wahuye nacyo? Ni uko bantuka. Ni uko bagutuka? Ntacyo, ariko bagutuka ariko ukagira ubuzima bwiza, ukagira n'aho uba. Si byo byiza? None se kuba hano wowe urabona ari byiza? Oya. Rero wakabaye kuba waragiye ukareba mukecuru, ukamubwira ikibazo wahuye nacyo, ndumva yari kukumva. Si byo se? Ni uko nabuze itike yo kujyayo. Wabuze itike yo kujyayo, ukaba wumva wayikubonera wagenda ukajya mu rugo? Nahita naha. Wumva wahita utaha. Hanyuma Beatrice, ubuzima bw'ahangaha mubayeho mute? Murya mute? Biba bimeze bite? Tujya gusyaga kwa Mutangana, tugacuruza ibyo twasyaze kwa Mutangana. Ubwo abadukurikiye batazi gusyaga, gusyaga ni ukujya kwiba? Ni ugutoragura ibyatakaye hasi. Ni ugutoragura ibyatakaye hasi, hanyuma mukaza mukabicuruza kugira ngo mukunde mubeho. Hanyuma si ubwo kurya no kuryama, ntabwo muba mufite ubwoba ahangaha? Hano turahirizwa, ariko ntabwo tuharara. Iyo bwije murara hehe se? Turara muri gare. Muri gare? Mujya muri gare Nyabugogo niho murara? Ahangaha murahirirwa? Ubwo kurya murya ibyo mwatoraguye? None si ubwo nkawe nk'umubyeyi utwite, ubwo ibyo urya uba wumva bifite ubuziranenge, bitakujyaho ingaruka nk'umubyeyi utwite, yaba wowe cyangwa se umwana? Mwese wabigenza bite? Ni iki musaba noneho nkawe uri ahangaha, ubaye muri ubu buzima? Ni iki wumva, ni ubuhe bufasha wumva ukeneye byihutirwa? Ni uko mwampa itike nagataha. Ni uko baguhereza itike ugataha. Hari n'abandi bagenzi bawe mubanamo hano? Ntabwo baje. Ntabwo baje. Wenda ugereranyije, utekereza ko hano mwaba muri nk'abakobwa bangahe bahurira ahangaha? Tuba turi benshi. Ugereranyije n'umubare ni nk'abangahe? Ugereranyije ni nka 13. Aravuga ko ari abakobwa 13 bahurira muri uyu mugano, akaba ari abakobwa badafite kivurira, badafite mbese imibereho, ku buryo imibereho yabo irangirira muri gare aho bajya kurara nijoro. Byaba ku manywa bakaza kurara hano. Hanyuma rero mushiki wacu, weho usibye kuba iyo tike, kuvuga ati ngewe itike niyo nyibonye nasubira mu rugo, ubundi se ibyo wahunze mu rugo byaba birangiye? Ntabwo byaba birangiye, ariko nakajya kubyarira mu rugo. Hariya wavuze ko mu rugo iwanyu ari hehe? Ku Kamonyi. Ku Kamonyi. None rero ukuvuga ngo ikibura ni itike ikuvana Kigali kugeza Kamonyi. Aha, hanyuma se usibye iyo tike, ikintu ubona mu buzima bwawe nawe uramutse ugize nk'amahirwe, ikintu wakora, ikintu wasaba nk'umuntu wavuga ati reka ngutere nk'inkunga uyu munsi, icyo wasaba cyaba ari ikihe? Icyo nasaba ni ukujya mu rugo nakafasha mukecuru ibyo imirimo yose. None si ibyo bwaba ari ubufasha buhagije gufasha mukecuru? Weho ubwawe ubona icyagutunga cyaba ari ikihe? Akazi wumva wakora, uwavuga ati nanjye nawe wampa nk'amafaranga ngacuruza se cyangwa ngakora ibindi, muri wowe wumva ikintu wakora cyaba ari ikihe? Ni ugucuruza. Wacuruza iki? Butike. Aragira ati njye uwampa ubushobozi nanjye nacuruza botike, nanjye nkagira imibereho nk'abandi. Hanyuma rero hano rero twari dufite umusore nawe mugenzi wacu, aragira ati nanjye nari umusore nakuriye ahangaha aha bashiki bacu bari, ariko nanjye maze kubivamo. Urakoze cyane, watangira utwibwira. Okay, banyita Muhawe n'Imana Samuel. Nanjye Vuga hano cyane. muri uyu mugano nawubayemo igihe kinini ndi umwana mutoya. Mu rugo ni kure, mu rugo ni ku Kiwenge. Nageze hano mfite imyaka 7. Mba muri uyu mugano, hari harimo abandi bapapa bari badukuriye n'abandi bantu bakuru mbega batuyoboraga. Biba ngombwa yuko batujyana mu kigo cy'ingororamuco i Gitagata, njyewe mvamo ngiwawa, ndagenda niga imyuga, mvayo ubu ngubu ndikorera kabisa nta kibazo. Nawe rero nabo rero babishyizemo ubushake babivamo rwose, bino nabirenze, bino babivamo kandi ukaba umuntu muzima, nta biba birenze. None se uravuga uti njye nagiye iwawa, mva mu kigo ngororamuco, ubu ndikorera, ubu urakora iki? Ubu ngubu ndi umufundi. Ubu uri umufundi. Ibyo byose wabyigiye iwawe? Byose nabyigiye ku kirwa iwawa kabisa. None rero nk'ubu ngubu se nta ihohoterwa baba bahura bano bakobwa, nk'umuntu wahabaye ubazi, ese nta ihohoterwa baba ribageraho cyangwa se ingaruka mbi ubona bahura nazo muri uyu mugano ni izihe? Ihohoterwa ryo bahura naryo igihe kinini cyane rwose. Ihohoterwa bahura nazo kuko nk'iyo n'ibindi birara bigenzi byacu mbega byazaga bireba aba bana b'abakobwa cyane. Twebwe kuko twari abapeti baratwirukankanaga bagasigana n'aba bana b'abakobwa. Urumva nta hohoterwa rirenze iryo ngiryo kuba hano. Bakabasanga. Nta cyiza n'iki na gitoya cyo kuba hano muri uyu mugano, muri iyi migano. Aha, nta cyiza cyo kuba muri uyu mugano. None se Beatrice, mwebwe nk'ihohoterwa mujya mukorerwa ahangaha ni irihe? Baraza bakabafata ku ngufu? Bivuge neza tumve. Kudufata ku ngufu. None se uyu mwana ufite, uzi papa we cyangwa ni ku ngufu bagufashe? Ku ngufu. None se uwayiguteye uramuzi? Ntabwo muzi, yaragiye. Ariko urumva rero ni umurara waje ahangaha agufata ku ngufu, agutera inda direct. Ntaho yagufatiye ku ngufu? Ntabwo ari aho ngaho. Yagufatiye he? Hari ahantu nabaga nyine, aho akora akazi ko mu rugo, ahita afata ku ngufu. Aha, wabyumvishe rero ko akazi karacyakomeye cyane. Rero birumvikana rero ko wari urimo tubira ati bakorerwa ihohoterwa, bagakorerwa ibibi, ariko ubuzima bwabo bukarushaho kuba bibi. Ni wowe nk'ubona ikintu ubona cyabafasha kuvamo ahangaha cyaba ari ikihe? Okay, ni ugusubira mu rugo bagasanga imiryango yabo, cyangwa mo kimwe bakemera babona n'ibigo. Hari kenshi nk'uku nguku nk'iyo babajyanye nk'igitagata babigisha imyuga, noneho hari benshi bavayo rero imyuga babigishije ntibayikurikize, kandi buriya uyikurikije niyo ngirakamaro ya mbere, iragufasha ukava mu buzima wari urimo, ukanabyibagirwa ibyo wari urimo rwose. None uratubwira ko umaze hafi imyaka 7 ugeze i Kigali, wanyu ngo ni ku Kibuye? Ni ku Kibuye. Ni ku Kibuye. Hanyuma wowe, aba bakobwa bagenzi bawe, na ngira ngo nawe wabayeho hano, niko watubwiye. Byano nabaye igihe Ye, kinini cyane. Warahabaye igihe kinini, ingorane zaho hari n'amakuru twumvishije mu baturage bagiye batubwira ko bashobora kuba banakubitwa. By'intangarugero barakubitwa hano, barakubitwa iyo bahabasanze n'abanyerondo barabakubita. Hanyuma abanyerondo nibo babakubita se? Babakubita babahora iki? Ese uba wumva itegeko Basange ari iki? nyine ngo bagende mu miryango, kandi ntabwo aba araye hano ari uko afite ahandi ho kuba. Ni ukuvuga ngo iryo naryo ni irindi hohoterwa. Ni irindi hohoterwa. Aha, murabyumva rero, akazi karacyari kenshi, ntabwo koroshye cyane. Twebwe nk'Umurage Online TV, urabona ko dukomeza kubashakira amakuru acukumbuye ndetse yizewe, aho tubagerera kuri tele tukabarebera ese abaturage babayeho bate, ese ni iki mwabafasha, ese babaho bate. Tuzakomeza rero tubarebere ese aba bana bagira mu rugo gute? Nk'uyu nguyu aratwite, akeneye gusubira mu muryango, uwo mwana akavukira ahantu heza. Ni ibintu tuzakomeza kubakurikiranira. Rero mukomeze mukore subscribe, mukore na like ndetse na share, muzajya mubona byinshi bitandukanye. Murakoze cyane.